Atazi ikihamwicaje, ibi bintu nk'ibyo nyine mu buryo bwo kujiji. Bakamukura hariya. Yego, kugira wenda Rugema atabagwaho. Ariko ikintu ndi kwibaza, uwo bahakura we arabishaka, ashaka kuhava? Agomba kuhava yabishaka atabishaka. Babigema Cyangwa se baza kugira ngo mama wanjye abona aba yicaye gutya ari kuvuga ati: "Ngewe ibintu muri kumbwira ntabwo ndi kubyumva." Ntibage wowe, tuza, sibyo? Reka basi tugufashe kuri ino nshuro. Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba kamarade, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugejeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bagejeje mu nkiko none bakomeje kumpigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa kamarade, umugore wa kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose noza kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi? Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba kamarade, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko Kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora, ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bageje mu nkiko none bakomeje kumigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose nuza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi? Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nk'aho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba Kamaradi, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko Kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora, ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bageje mu nkiko none bakomeje kumigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose nuza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko? Uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi. Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba kamarade, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bageje mu nkiko none bakomeje kumigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa kamarade, umugore wa kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose nuza kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi? Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba kamarade, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko kamarade na Emile. Bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugejeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bagejeje mu nkiko none bakomeje kumpigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarege nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose nuza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi? Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nk'aho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze ba Kamaradi, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga, ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo nubwo wenda Rugema bifite, ariko Kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugejeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bagejeje mu nkiko none bakomeje kumpigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarege nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose nuza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko Uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi. Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze bakamaradi, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko Kamarade na Emile bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bageje mu nkiko none bakomeje kumigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose noza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi? Cyusa rero uyu munsi wa none wabonaga yuko Iribagiza ari gukomeza amubaza ngo: "Ese ni ukubera iki usigaye umvugisha nkaho wagira ngo ni ubwa mbere tugiye guteretana?" Ibyo ngibyo rero, nubwo yabivugaga gutyo, Cyusa yakomezaga amubwira ngo ngerega ngo ndagukunda, amubwira ibintu utamenya, ariko ngo byo gukomeza ngo amuryoshya ryoshya. Ibyo ngibyo Iribagiza ntabwo biba bimufata cyane. Impamvu biba bitamufata cyane, Iribagiza arahangayitse, ahangayikishijwe na nyina, ahangayikishijwe no kugira ngo yibonere nyina. Rero uriya Cyusa iyo akomeza amuzanaho utuntu tw'utunyanga ngo aramukunda iki, atari kugira ngo amufashe ngo abe yakihurira na nyina nyuma y'imyaka hafi 20, 25 atabonana na nyina, baratandukanye akiri umwana mutoya. Gusa Sylvie yaje avuga ngo bakubuze bakamaradi, yabwiraga Cyusa. Cyusa rero ajya areba kuri telefone, asanga bamwohereje SMS ivuga ngo: "Turi gushaka gushimuta Rugema, turi gushaka gushimuta Rugema, kandi dukeneye support yawe yo kugira ngo tubashe kuba twamushimuta." Ibyo ngibyo, nubwo babivugaga gutyo ngo dukeneye support yawe kugira ngo tubashe kuba twamushimuta, Rugema nawe ntabwo yoroshye. Rugema afite abantu, afite amafaranga. Ibyo byose ni ibintu bishobora kumufasha gukwepa bariya bantu ntibabe bamushimuta. Rero ibyo ngibyo, nubwo wenda Rugema bifite, ariko Kamarade na Emile. Bajya bamushobora da, bajya bamushobora ugasanga bamushimuse. Ese kuri ino nshuro baramushimuta bamujyane ko Rugema bamugejeje mu nkiko? Rugema rero mu gihe anageze mu nkiko akabarega, akavuga ati: "Rero abantu bagejeje mu nkiko none bakomeje kumpigayiga, bashaka kuba bangirira nabi." Ese bo ntabwo urukiko rwabakurikirana? Ikindi, umugore wa Kamarade mu gihe azaba abonye Rugema bamuzanye, Rugema bamushimuse, Rugema agakubitana amaso n'umugore wa Kamarade, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umwizerwa, umugore wa Kamarade yamufashe nk'umuntu ugomba kumufasha gutsinda no kuburana urubanza, akabona rero baramumuzaniye, akabona umugabo we uri kumushimuta, azabyitwaramo gute? Ese uyu mugore ntabwo ashobora kuzagenda abona yuko Rugema ashobora kuba arengana, ahubwo bariya abagabo cyangwa se abagabo be, uriya Kamarade, aribo bari mu makosa, ariko akicecekera? Ibyo mbivuze nyuma y'aho bamusabye impapuro z'urubanza akanga kuzitanga, akavuga ngo kugira ngo zitange ntarengeye nakwivana mu rubanza, kuko gutanga ziriya mpapuro byaba bisa nk'aho bigambaniye Rugema. Ese ubugambanyi ni iki? Ubugambanyi, uri kubona kuriya agenda n'ubundi akabwira byose noza Kamarade no kumuzanira impapuro, urumva byose ni ubugambanyi, ariko ngo kumuzanira impapuro nibyo yita ubugambanyi cyane. Ese mwebwe muri kubona koko uyu mugore azagera igihe abone yuko inzira yatangiye kugira ngo aneke Rugema ishobora kuzamukoraho, cyangwa azagera igihe abe yakorana na Rugema umugabo we atabizi, ahubwo umugore we abe yafasha Rugema kugira ngo bashyire umugabo we hasi?